Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe, Nyagasani akomeze kubandindira. Ndashimira buri muntu wese uri hano ku bwanjye, ndashimira umuntu wese uri hano ku bw'urukundo mfitiye. Imana ijye ibamera umugisha. Murebe ukuntu abantu bari hano ari benshi, si ibya buri wese nkunda kubivuga. Uyu munsi rero ubu turi 2:58. Nifuje kubereka ukuntu njya negura bibero z'abana banjye, kuko hari abantu batari bakeya bari babinsabye. Kanizere ko tugiye kugendana neza. Akenshi rero mbanza gukaraba intoki kubera ko ntabwo rimwe na rimwe mba nizeye ko nsa neza, kandi ibikoresho by'abana biba byiza iyo byitayeho bishoboka byose. Intoki zatagase. Hari umuntu wo muri famiye wajya gukunda kuvuga ngo uzoze ngo ukorope neza ngo hatagate. Aka rero se ndakita akabasera, ndakita gake. Ni aga plastique katakwita akabase gatoya niko nogerezamo. Ubundi bibero iyo bamaze kuzinyweramo utajya kuhita uyoza ako kanya, turayifata tukabanza tukayunyuguza n'amazi nk'aya nyine asanzwe, tukaba tuyishyize ku ruhande kugira ngo ireke kugumamo amata. Mbanza rero gushyiramo imifuniko na tetine. Akenshi mu gitondo tuba dufite bibero nkeya, ntabwo ziba zirenze 3, nizo baba bararanye. N'isabune ntumbwirire ngiye. Nkoresha savo likide iyo ari yo yose, mpfa kuba ari iyoza ibyombo. Sinzi abantu bazigira muzampereze mbamamarize, kuko singira iyo nkoresha ngo nkoresha ngo iyi ngo cyangwa iyi, ipfa kuba ari savo likide kumwe n'aka gaponje gasanzwe abantu bose mu ngo zabo benshi baba badufite. Utu tuntu biba byiza iyo twogeje batwitayeho cyane, badushyizemo urukundo rwinshi, kubera ko ucunze nabi ushobora gutera abana bawe uburwayi kubera bibero bukomeye. Ubu kubera ari nkeya nazuza gutya nyine nzisubizamo, ibyo nogeje mba nabifashe mu mutwe. Ariko iyo ari nyinshi, ko twoza mu gitondo na nimugoroba, nkoresha ibintu byinshi byo kugenda nzishyiramo. Nk'ubu nkoza gutya nkashyira mu kandi kantu, ariko kubera ari nkeya si ngombwa cyane. Ikintu cya mbere nanga muri ibi bintu, koza bibero nyinshi, utu tuboro ngiye tuntwara umwanya, kandi nanga guhagarara, kandi ntabwo nabasha kuzoza nanone nicaye. Nazirambikamo ubunebwe zikumirwa. Aka kaboro se karagaragara, aka nako nogesha tetine, urabona ni gatoya kabasha kujyaho neza. ariko nabwo mbikora gakeya
apana kugasesekayo cyane kubera gashobora gupanura tetine cyane kurushaho. Ngaho izindi se ko nzibuze n'ubundi ni ibisanzwe nari maze kubereka. Hari ukuntu iyo tetine utayogeje neza usanga hari nk'ahantu amata yari yumiyemo. Hari n'igihe umuntu aba adafite ubushobozi bwo kuziteka. Ndabizi ko hari abantu ushobora gusanga yifitiye amakara ari butekesha saa sita atari bujye gushyiraho amazi ngo ajye guteka bibero, ugasanga yogeje gutya bisanzwe arayunyunguje aramuhereje. Bibaho kandi hari abana wenda bakoze gutyo nta n'indwara n'imwe bigeze bagira ngo nuko bibero zabo batazitetse, kuko Nyagasani araturinda mu buryo bwose bushoboka. Ariko biba byiza iyo ubyitayeho kurushaho. Waba ufite ubushobozi, hari uburyo bwinshi bwo guteka bibero. Mu kanya ndabereka uburyo ngewe nzitekamo, mbabwire n'ubundi buryo wazitekamo utangije bibero. Ubu rero uko byose nabyogeje ngiye kubishyiramo hano kugira ngo mbashe kuzana n'ibindi. Ariko nimubona hari ahantu ntabikoze neza, hari icyo mwanyunganiraho, ndabasabye mubikore. Mvuze gutyo mpita nibuka filime najyaga ndeba ya Mugisha ya kera. Dore aka gatuma nyine umuntu abasha kuzamo hariya hirya, kubera ko akenshi ntabwo intoki ziba zigerayo. Iyo filime yitwaga Mugisha. Narayirebaga buri uko nyirebye nkarira. Uriya mumama wari nyina wabo na Mugisha, hari ahantu abana baje gusura Mugisha biganaga nawe ngo baje nimba ngo abasobanurire ibiharuro, ngo abasigurire ibiharuro. Barababaje abajemo ngo Mugisha iyi mihirimbire urayizi? Harimo gukoropa ngo mbare gatatu ngo ntababona ngo hano mwana we, mbega umumeri cyakora yari azi gukina, ngo ntababona ngaha ngo Mugisha iyi mihirimbire urayizi? Mwana we, ahantu noneho Mugisha mama we arwara mushiki we akamuzana. Ngo Mugisha ngo arwara ngo ibikufunyi n'ibifukunyi, mwana ye, ngo bakonda ngo uyu urembye hano ngo si mwene wanyu, ngo agakobwa iwanyu niba bataragwaye indero ngewe ndayiguha. Ya filime bazayisubiremo. Habagamo akaririmbo disi gateye agahinda, urakazi rora bakaririmba gute? Ngo mfasha mana mfasha kwihangana, sibyo? Ngo shaka urambera manager ariko ndashaka kuzajya kuririmba. Uri kumva ntabishobora? Ndashaka kuzagenda muri studio nkaririmba, byacamo nkazajya ntangira no kubaha imiziki.
reka da nzajya ndirimba indirimbo z'isi nanjye nzahita nkora album niba ngiye nzayita ngo iki Ama-G we nabonye yayise ngo ni ibishingwe Ama-G yewe yarambwiye ngo azaza kumpemba ariko niba yarabyibagiwe ari mu bantu twavuganye bwa mbere ngo uzaza kuguhemba ngo ubwo ibitoki ni 3 ndamubwira akumenya yaranyibagiwe abantu bambwiye ko bazaza kumpemba ni nk'ijana haje abo muri bamenye nta bandi ubwo muri abo bose ubwo haje timu yanjye ariko ntareba abantu basigaye baba bize mu buryo budasanzwe okay timu ketchup muzaze ndabategereje ariko ndi gupanga kuzihemba kuko nabyo birashoboka nkazagenda nkahaha bya bintu byose abantu bashyira umuntu nyine bagiye guhemba narangiza nkashaka ibiseke nka 2 cyangwa 3 abantu bambwire nimba bibaho niba atari amahano nzaba nkoze noneho byose kandi ubwo hazaba hariho kamera kugira nyine abakunzi banjye barebe ukuntu umuhango wagenze wo kwihemba noneho nindangiza mve kubihaha inze nambara umukenyero ngende nindiza kimwe hano mu nzu mfate ijambo nibwira ibintu byiza bwire Neri warakoze kuba waratubyariye abana urumva wakoze igikorwa gikomeye Nyagasani yarakurinze Imana ikomeze gushoboze dufite ikibazo cy'amazi ubu yagiye arimo kuza kuriya izi bibero nzunyuguza inshuro nanjye ubwanjye ntazi ndazunyuguza mpaka nkabona isabune ishize kandi ikindi isabune nkoresha ntabwo ihumura ko isabune ihumura ku bintu byo kuriramo ntekereza ko atari nziza Dora uzaza kumfasha kwihemba mbaye ngushimiye ariko hari abantu bagiye bampemba kuri telefone b'abakunzi banjye ndabashimira cyane bagiye banyoherereza amafaranga ugurira abana amata abo bantu Imana ijye basubiriza aho bakura Rora iyo ugiye kuryama urasenga n'ibyutse ni abahe bantu usengera wenda mudafite icyo mupfana abantu ko bivuga useka nkaho uri kumbeshya njyewe abantu ba mbere nsengera ndabanza nkashimira Imana ko umunsi wanjye wagenze neza nkayishimira ko twese turi amahoro nyine abo mba nabashije kumenya ko bari amahoro cyane cyane famiye yanjye niyo wagenze nabi ndayishimira ko uzi impamvu hari igihe wowe ubona nyine byabaye bibi cyane ariko ushobora gusanga hari ibindi bibi birenzeho yakurinze urumva noneho
nkayishimira. Ubwo urumva cyane cyane nshimira abo tubana kuko nibo mba nzi ubuzima bwabo uko bwagenze cyane. Noneho nkayishimira kuri buri kimwe yampaye kuva mvutse kugeza mbaye mukuru. Noneho ubwo ngubwo abantu ngewe nsabira mba ntazi ba mbere ni abarwayi, yaba arwariye kwa muganga yaba arwariye mu rugo. Ndavuga Mana worohereze buri muntu wese urwaye, umukure mu bubabare arimo, umworohereze, umuhe kumererwa neza no gusubira mu buzima bwe busanzwe. Urumva ibyo bintu ndabisaba kuko nakundaga covid itaraza, hari groupe nabagamo yagemuriraga abarwayi amata Kibagabaga. Mu by'ukuri najyaga ndeba abantu bari kwa muganga ukuntu bababaye, nkataha numva baba umutima wanjye utari hamwe. Nkataha mvuga Mana ubu se ngewe ko noneho ndi hano hanze, uburiya abonye amahirwe yo kuba ari aho nanjye ndi yakora ibingana iki? Buriya rimwe na rimwe gusura abarwayi bituma hari ibintu byinshi bihinduka ku muntu. Ubishoboye ajya asura abarwayi. Niba waba ufite ibihumbi 2, hari umuntu wabiha ukaba umuhinduriye ikintu gikomeye. Nubwo ibintu byahenze. Ejo bundi nagiye guhaha, barambwira ngo ibirayi ngo biri kugura 1000, mpita numva nshaka gutaha ntabihaye, nkumva nyine ndashaka kubireka tu kandi ngomba kubihaha. Ndavuga se ibintu byo gufata ibirayi bikajya kugura 1000 kweri numva bizavamo? Kandi hano iwacu mfite abantu bakunda ibirayi bya bindi bya danje. So ubu rero ndasoje kunyuguza bibero. Bagiye gukurikiraho ikindi gice cyo kuzitika. Iyo ari nyinshi nazo nzuza iminota myinshi. Dore iyo amazi asa gutya nibwo ndekeraho kunyuguza. Urabona ko nyine asa neza, wagira nta kintu cyagiyemo. So twagiye ku rundi ruhande. So twagarutse. Nibagiwe kubanza gutunganya kano kamashini, kambanze mbereke ukuntu kitwa. Ndabizi hari umuntu ushobora kwifuza kumenya ukuntu kitwa. Karafasha cyane ariko hari abantu bajya bavuga ngo kano kantu gatera kanseri. Nimba hari umuntu ufite ikintu abiziho azi kumbwira. Si byiza kugakoresha ugatera kanseri, usibye ko ibintu byose bitera kanseri byabaye ibitera kanseri. Kanseri by'Imana yo yayikwandikiye uba ugomba kuzava kuri iyi si uyirwaye. Ubundi ibintu byose bitubaho Imana ijya kukurema, ntacyo ntigena. Ikintu cyiza n'ikintu kibi ubihura nacyo kubera ko Imana iba yakigennye. Satani bye ntago mbizi kuko ntago ndi umuntu uza we.
oya ntabwo yatugenera nawe baramuremye arajya kutugenera ateye ukatsindwa ahubwo wenda afite ibyo akora rero rura berekemo hano mo imbere hano shyiramo amazi akwiriye hano nyine gutya agarukira hano aba ahagije kugira ngo bibero zibe zimeze fresh amazi nshyiramo n'asanzwe to urabona ko agarukira hano gutya ngende nongeremo ibiburamo sinzi buri kantu ukuntu kitwa mvuge ngo kakitwa ka ngo n'aka kitwa ka gusa habanzamo kano gutya hanyuma kazana bibero zacu mbanza tetine hasi gutya n'utu nkadushyira hano kubera ko akandi se ntukane kamwe simukadi yari ishyushye n'aka kubera ari dutoya ndushyiramo gutya hagakurikiraho kano undi umuntu agashyiramo bibero hano hajyamo bibero enye hakabaho n'utundi tujyamo amabibero menshi cyane urabona hagiyemo eshatu ko arizo twogeje ubundi iyo twazikoresheje ari nyinshi nyine ubwo duteka kabiri iyo umaze kuzishyiramo gutya upfundikiza kano hama ugakanda hano gutya ubwako iyo zihiye ubwo reka ariko mvuga iyo zihiye zibaye ibiryo iyo gasoje gukora ibyo kagomba gukora karikupa ubwo reka turindire kikupe noneho ndaza kubereka n'ukuntu inyuma bigenda nurakati mu gihe rero dutegereje ko ibiryo byacu bishya urebye nabi kakotsa uzi kugapfundura haba harimo umwotsi wa danje oya ntabwo zishya ahubwo mbanze mbwira abantu hari ubundi buryo umuntu atekamo bibero ntabwo buri muntu wese afite ubushobozi bwo kuba yagura ino mashini cyangwa n'iyindi irenze kuri iyi ngiyi cyangwa iyindi iri munsi y'iyi ngiyi ubundi hari ukuntu ufata isafuriya ukayishyira ku mbabura ugashyiramo amazi akabira ugahita uzishyiramo zikabira rimwe ugahita uzikuramo kuko iyo zirekeyemo zigakomeza zikabirana na ya mazi kuri bibero inyuma haba hariho utuntu tw'udupupe utuntu tw'uturangi iyo zitindamo tugenda tuvaho tukajya ku bindi bintu zikanduza nyine bibero ugasanga hari ukuntu zitazimera nk'izacuyutse ukabona zirasa nabi kandi ntekereza ko nimba ku karangi kavuyeho kakajya ahandi katagombaga kujyana byaba atari byiza nibwo buryo bundi nzi bwo gukoresha nyine watunganyamo bibero mu bundi buryo hakaba n'ubwo nahoze mvuga umuntu azoza akazunyuguza neza akazimuheramo gutyo kuko hari igihe umuntu aba adafite amafaranga yo kugura amakara ngo agiye guteka bibero twagiye rero subira inyuma gatoya hari abo kuri game nakoze na Mutabazi nkajya mumenaho amazi hari abantu bavuze ngo nayo nazanye ngo ibintu ngewe nkunda kunywa gusa nawe yarabivuze wapi ntabwo ariko byagenze ahubwo ngewe hoya ahubwo abantu bandi bashobora kuba barwara nk'amasenezite bazambwira ngewe niko mbitekereza abantu barwara amasenezite bagira ukuntu bakurura ibintu cyane kuko ngewe nje nk'ahantu bagira ibinyenzi hari ukuntu muba mufite nk'ukuntu mu rugo hakunze kuba hari ibinyenzi ngewe niyo ntakibona ndabyumva ko bihaba sinzi ukuntu biranukira ko ntabwo hari ukuntu abantu nayo bavuga ngo bihumura nabi biranukira ngewe ibintu binuka biba binuka ntabwo uhumura nabi biranukira mpita mbyumva ahantu hari Marie Jose ye baba we ndayumva
ntaranayibona ndayumva noneho yo nyizira kubi ntazihaba ndayanga mwana hari igihe nigeze kujya ahantu nshaka gusoba bya hatari ariko hadi ubumva utari buzifunge ngeze nsanga harimo Marie-Jose ebyiri zasubiyeyo numva ntabona sinzi ukuntu abantu turemye we sinzi mbona busa nabi uzi kakuguyeho niyo kaba ntabumara gafite ariko ndakanga mbona ntazi ukuntu kameze zasubiyeyo shisha itabona maze gutuza zirongera ziragaruka mpita mbwira umuntu namerekeza muri toilette umuntu witwa Baby wo kuri 40 n'abantu baramuzi n'uwo nguwo ako cyakora kera hose nakundaga abantu bamerekeza kuri toilette ariko ubu ndi muzima hari umwana wa sister wanjye witwa Keisha akiri umwana yajyaga amerekeza kuri toilette kandi nta si ukuvuga ngo ni nijoro ngo cyangwa no ku manywa akamerekeza akaba ari nka hafi aho ngaho nkajyamo ngasohoka niba ari ugukunda ko abantu banyitaho simbizi ndakabije ariko ubu byarahindutse nabaye umuntu mukuru nabaye umumama nta muntu w'umubyeyi wabwira abantu ngo bamerekeze kuri toilette ariko ntekereza ko byose byaterwaga no gushaka abantu banyitaho ikindi kintu nari nyiri kuvuga iriya game ntabwo ngewe naguze ibintu nkunda kunywa yego energy narayikundaga nyinanutse baba nanywaga energy nyinshi byahatari nkagira ngo nkazongera nyivaho mirinda nayinyweye cyane mfite inda ya ziriya manga koka iyo nshaka kwijuta no gutura umubingo biratandukanye njye ntabwo nzi kubitandukanya cyane iyo nshaka gutura umubi ndayinywa ikindi kintu cyari kirimo ni Red Bull ngira ngo iriya yari nk'inshuro ya 3 nyinyweye mu buzima bwanjye ikindi ni ikira Fiesta nayo nyinywa gake ariko Fiesta nyine ijya kuba nka mirinda rero ikintu cyabaye njyewe nifite akantu nyine ko kumva ibintu kukurura ikintu nyine ngiye makanango nuko ngo nihitiyemo ibintu ngo nywa gusa kandi mu by'ukuri energy nk'ubu ngo sinaherukaga narayiretse energy ntabwo ari nziza iyo nyweye ari nyinshi ikindi oya ntabwo nari kwibagirwa test yayo ariko nanone ntabwo ari ibinyobwa byanjye buriya nuko nta kindi kintu nzi gisharira nka TVR ariko nzacunga umuntu umwe nawe mbimukore umuravumba wapi ahubwo hari ukuntu ukora spice tea ugashyiramo umuravumba ahandi ugashyiramo umwenya hari umuntu nzabikora akambwira irimo umwenya akambwira n'irimo umuravumba oya yagikaga ariko umuravumba se ujya muri spice tea hari n'icyayi cyanjye ketchup tea nzabereka oya shane mukomeza guheba vuba ukwezi gutaha nzaba natangiye kubahereza nzaba natangiye kubahereza ibintu byo guteka ahubwo abantu babe bankubita mujyemo hano muri comment munyandikire ibintu mwifuza ko nazateka Imana inshoboze izampa amafaranga yo kubihaha ko buriya ibirungo birahenda nshuti zanjye hari ibidahenda ariko hari n'ibihenda munsabire mbona amahera yo kubigura no kubagurira utundi tuntu twinshi cyane twiza hari ahantu ngiye nifuza kuzajya njya nkabereka utuntu n'utundi hari igihe ubuzi hari ikintu ushaka ariko utazi ahantu wakigura wenda agiye nkaba najyayo ukabibona muri video mba navuze n'ahantu mbigurira nawe nyine ukaba wajyayo ukakigura kuko hari cana imwe hano ntari kwibuka neza Imana imfashe ninyibuka ndayivuga ko ndamutse nanayibutse hari ikindi kiganiro ndi gukora nayibabwira iyo umukobwa nabonye akenshi atagaragara nabonye yagiye gusura ahantu mabona ibintu nashakaga bijyanye no koga njyayo ndabigura rero hari ibintu bimwe na bimwe
wenda hari abo mba nkurikira batari abo mu Rwanda, ugasanga nk'icyo kintu uragishaka, bikaba byagusaba kugituma nk'iwabo cyangwa ahandi biba, ariko byibura uba ugize igitekerezo cy'ahantu byava. Rero hari icyo ngiye nshobora gukora ubona hari aho wagikura. Ikindi mpereye nko kuri aka kamashini, nta hantu utagakura. Ahantu hose bacuruza ibintu, hari abacuruza ibintu by'ibyombo nabonye batugira, ahantu bacuruza ibikoresho by'abana, kandi buriya mu minsi ikaza hari icyamunara nanjye nzajya ngira hari icyamunara nzajya ngira cy'ibikoresho bimwe na bimwe bigifite ubuzima, kuko nasoje kubyara hari ibikoresho nazajugunya. Hari ibikoresho nazajugunya. So kansoreza ahangaha ku kintu cyitwa mu magambo, ariko mu bijyanye na hano ntabwo turasoza. Ikintu cyo kuri iriya game, Mutabazi naramutsinze, namugiriye imbabazi, namumennyeho amazi makeya buriya, namugiriye imbabazi, ngiye banyita mama Mbabazi. Nishimira ko nabashije nyine kumva ibintu nkabimenya, ndacyarimo muzima ukuntu, ariko simvuze ko Mutabazi atari muzima, nawe arabizi. Ariko iriya ni njye wari wayiteguye, kandi nawe agomba kuzategura indi. Biriya ni njye wabiguze, ni nanjye wagize amahitamo yabyo. Buriya iriya game yari yanjye, nawe azapanga agura ibye ashaka, ubundi ayiyobore nk'uko nanjye nayiyoboye, turebe uri butsinde, sibyo? Kandi n'abandi bantu, hari abafana be bari batsinzwe, mwihangane, abantu mu mufana yarabatenguye. Reka dukomeze n'idiru yindi. Ndashimira buri muntu wese wafashe umwanya akankurikira kuva nangira koza zino bibero. Iki kiganiro cyatangiye twabeti. Yatumye hari abantu baribwa. Yo pole sana. Kansoze ndabashimira cyane n'ukuri kw'Imana. Hari abantu banyandikira kuri nimero yanjye, ariko ubu hajemo akabazo, hari message ngenda mbona haciyeho igihe. Ushobora kuba waranyandikiye ukaba wongeye kubona ino video ntaragusubiza, si ukwiyumva nk'uko bamwe babivuga cyangwa kwirata. Hari igihe biba byanze, hari igihe simukadi zo mu mutwe zishyuha, hari igihe haza utuntu twinshi pe, ntibipfe guhita bikunda. Ndashimira buri muntu wese unyoherereza amafaranga ngo ngurire abana amata. Ndashimira amagift abantu bagenda bohereza y'abana cyangwa se ayanjye. Usibye urukundo rwo kuba mu nkunda nk'abafana banjye, ugasanga nta n'ahandi hantu tuziranye mu buzima. Ndabashimira. Imana ijye ibamera umugisha, Imana ijye ihaza ibyifuzo byanyu, ijye ibamera ibyiza. Ndabakunda cyane. Ikindi nibutse abantu, mujye mureba ikiganiro kirangire, kubera ko hari igihe uza kumbaza ikintu kandi ntarakivuze muri video, ugasanga ninze kugusubiza cyangwa se mbigusubije mu magambo make, ugakomeza kunyandikira ugasanga izindi zanyuma sinzibonye. Ujye ureba ikiganiro cyose kirangire. Urugero nka biriya navuze byo ibintu wakora kugira ngo nyine inda igende, biba byiza rero iyo urebye ikiganiro cyose kikarangira, wabaho utumvisha neza ugasubiza inyuma kugira ngo byose ubimenye. Mwakoze kunkurikira, Nyagasani akomeze abandindire. Byahiye, sobona kumwotsa abaye mwisha, ariko ntabwo karikupa, mu kanya karaba kikupye. Narebye gakora nk'iminota nka 30, nimba ntibeshye, numva ari n'ahantu ndetse n'iminota 30, niba atari 35. Ndaje rero mbere ko kuntu nzikuramo uburyo mpita nzibika. Kagiye se ko zitava ngaho. So nzikuramo nambaye ga, kubera nshaka ko zikomeza zigasa neza kurushaho. Ikindi nanjye biramfasha ko haba ari mu mwotsi, ariko iyo mfite ga ntabwo nyine nshya. Hari igihe nigeze kuzikuramo nta ga, mu by'ukuri sinzi ukuntu nababwira ukuntu niyumvishije, narababaye.
imyotsi iratwika bya hatari. Bawubonye dore amazi. Ngwino. Yapfuye? Yose? Teka igisanzwe. Tangawizi itari nyinshi. Ibi ni agahinda rero kumva amata apfuye ufite inzara. Aha rero niho tugiye kuba tuzifashije. Ngewe nzikuramo mpita nzifunga, nibyo byiza kuruta kuzibika zidafunze ngo umuntu ugiye gukora amata aze kuzifunga. Ni ukumuha akandi kazi. Ikindi kandi iyo ubikoze icyarimwe uba wizeye ko bimeze neza. None hari igihe abana bakurirana ugacanganyukirwa ibintu byose ukabikora wirukanka. Impamvu ute guhondagura ni ukugira ngo amazi aveho. Sinzi nimba hari abantu bazikuraho gutya bagafata nk'akantu bakazihanagura. Simbizi nimba bibaho. Niba hari umuntu ubikora kandi ari byo byiza kurusha yambwira nanjye nkazabigerageza. Hari akantu mbikamo zino bibero zose ariko ntabwo uyu munsi mbashije kukabereka kubera ikibazo gafite. Nzakabereka. Kabika bibero nyinshi ariko. Kandi nanone iyo tugiye kuzikoresha urayifata ukayicishamo amazi ashyushye ukanayigira gutya cyane, kuko amazi iyo akijyamo ako kanya ukahita ubikora nta na make yasigaramo. Ugiye kuyikura aho tuzibika ukayishyiramo amata ugomba kubanza gucishamo amazi ashyushye, kuko ni ahantu hose bafite ababebe haba hari teremusi yuzuye amazi ashyushye. Ikindi ntihabura amazi nyine aba yasigayemo do. Nari nashyizemo menshi, ubundi uba ugomba gupimira mo hano byibura ukageza hano muri 60 ugasukamo. Rero hariya nari narengeje niyo mpamvu mubona yasigayemo. Nuko rero ni uku nguku byari byifashe. Izi nizo hano harimo izo nogeje ejo nijoro na ziriya nogeje nyine mu gitondo. Ubwo mu kanya ndaza kureba ukuntu ahantu ho kuzibika ntihaboneka ndi buzibike. Murabona aka kantu ni keza, aka kabase kacu kanapfundikirwa ni keza, kabika ibintu neza kandi byinshi. Nakaguze amafaranga. Oya niba ari 3, niba ari 4, ibintu nk'ibyo muri Tedemire kumwe na ka kabase kandi ka pinki nakoreshaga. Kariya ko nimba narakaguze ko ni nka 2,100. Ntabwo biba bihenze kandi biba birimo byinshi ibindi byiza uba ushobora gufata nyine ukabikoresha ikintu ushaka, niyo byaba bitandukanye n'icyo abandi basanzwe babikoresha. N'ahangaha rero reka mbabwire ko birangiye. N'ahangaha video yacu y'uyu munsi tuyisoreje. Imana ikomeze barinde.